rero ibyo zose nkingizine leta ya Kinshasa ntazo itanga nta nimwe muri izo nkingizine nta nimwe itanga umutekano murawufite ntawe opportunité murazifite nta province nimwe iyo ifite umuhanda uhura uhunza n'iyindi uyihuza n'iyindi kuja Kinshasa no gukoresha indege gusa iyo opportunité ntayihari aho identité hari identité mufite ntabwo ari identité y'ikaratasi ni identité yo kugera ahantu ufite passeport ya Congo bakagufata bakaguha gakiro bakaguha mbese bakaguha gakiro muri make aho ugiye kuri national unity hari national unity ufite kuba mu nyine mufite muri kuri za space suko mudafite national unity ntabumwe bw'igihugu mufite bw'amaturage mbese cohesion nationale ntabwo ntayo mufite none uraza ahangaha ukavugira leta kandi ikindi muzoza mutandukanya ukundi igihugu mva nkubwire mureke kumvugiramo iminota yanjye nirangira murambwira kugukunda igihugu ntabwo biba bisiguye gukunda guverinema regime na patriote biratandukanye muzoza mureka kuvanga ibintu gukunda igihugu ntabwo ari twese iriya ni motherland nubwo wowe baguheza na nationalité canadienne cyangwa abandi hehe ntabwo iriya ari motherland yawe impamvu bayita motherland atari fatherland muzumva gute impamvu bayita motherland nta kindi igihugu wabona cyakurutira Congo kandi Congo ntabwo ari ukuvuga ngo ni ubutunzi ifite ni ukubera niki abanyayisiraheli bakunda Israel kandi ari ubutayu ni uko ari motherland yabo ntabwo dukundira Congo kubera nk'uko ifite ubutunzi ahubwo tuyikundira yuko ari iwacu so rero icyo dusaba leta ni ugutanga izo nkingizine tukaba abakongomani tukitwa abakongomani tukaba fieri kwitwa abakongomani wazushika handi wiprezenta nk'umukongomani ukumvura ifieri kandi bakanaguha n'agaciro rero umuntu ubaremera identité nta wundi ni ya regime ihari regime ihari ni ibaremera identité ntabwo ari abakongomani ngubwo muri benshi ngo niho mubona identité mbese mugira agaciro oya regime cyangwa se guverinema niba ibaheza identité iyo baheye sécurité kwanza muyiteza imbere muteza igihugu imbere murahinga mukorora mugateza igihugu imbere leta icyo ikora ni facilitateur w'ibikorwa byose by'abaturage igenda itanga facility ya ntuza y'ibikorwa abaturage bakora so mu by'ukuri urirengagiza ikibazo ariko ikibazo ntikizakwirengagiza uri mu mahanga umaze imyaka iyo umaze yose ariko wirengagije yuko igihugu cyawe gifite ikibazo igihugu cyawe kigwaye ese murambwira ngo ubwo umuntu yafashe imbunda umva nkubwire inzira yose iyo ari yo yose yatuma igihugu kibona izo nkingizine mbabwiye iyo nzira yose igomba kubaho ko murumva Israheli bazihaye proposal nyinshi ndetse zimwe babibwira ati muze mu Bugande icyo gihe ntuze Ubwongereza nibwo bwari bugize buyoboye nka Korea kwa Amerika burayiproposa barabwira ati muze hano mu Bugande n'ibiki n'ahandi nimba ari za Argentine n'ahandi Israheli iranga dukeneye hari iwacu
twe niyo mpamvu baba babemereye muri nation yose babemereye kubarindira umutekano barimo babwira ati muragenda hari muhaga muri hagati y'abarabu abarabu barabanga barabica tidakibazo twebwe tuziyubaka dukoresheje igisirikare cyacu turinda igihugu cyacu niyo mpamvu ubona igihugu kimeze kuriya cya Israel gifite ijambo gifite na nuclear atari ukuvuga ngo kiriya gihugu ni cyiza cyane ntabwo ari cyiza ariko kubera uko ari motherland yabo baragikunda rero namwe nimuzoza muza ngo mudefande ngo mukomera defanda regime yari yose ngo nuko itagize ikibaha ntacyo iyo regime yabahaye ngo ni kugaragaza yuko mukunda igihugu ntabwo mukunda igihugu ntabwo mugikunda umuntu ukunda igihugu nuwanga umuntu wese ufite corruption ufite udatanga service yakagombye gutanga ku muturage kurambira ngo impamvu bazashiraho ama ministre ni urambira ngo nkabari aba ministre bose ba Congo nuhuza performing responsibility ziwe uko bikwiye ntawe education nta performing impamvu bamushiraho no kugira ngo umuturage wese buri ministeri wese yose igere ku muturage muri ya sector nyine agriculture no kugira ngo ya ministeri igeze ubuhinzi ku muturage cyangwa se imuheze facilities zose zo kuba yahinga korora healthcare nukugira ngo ibitaro bibone intuzi bibone imiti yose ahantu hose ari ibitaro ndababwira ngo hari anki wacu ho abantu ara serious wacu ho nyine murambabarira tabwo ari hariya muri site kivu gusa n'ahandi hose hahise muri leta usanga abaturage aribo bikotereza imiti kugira ngo bakoteze udufaranga two kugura imiti ari ibitaro bya leta cyangwa se ni ibitaro nyine bidafite intuze igihugu cyacu ni cya gihugu ukisanga ahantu abantu batwara abantu ku gipoyo sinzi nimba mukizi mwese agatwara umuntu ku gipoyo kugira ngo amujyane ku bitaro iminsi ibiri cyangwa iminsi ingahe so muzoza mutandukanya gukunda regime gudefanda regime no gukudefanda igihugu so njye ntabwo mpanshigikira ntabwo nshigikiye intambara kandi ntabwo ndayishigikiye umuntu wese ufite ushakisha inkinge enye z'igihugu kubaho kw'igihugu uwo muntu ndamushigikira kandi mushigikira mu buryo bwose ariko kuvuga ngo ubwo ngarutse kuri topic muhamuvuga kuvuga ngo leta y'u Rwanda ntani isasurira ivugira ku butaka bwayo umwarangiza mukavuga ngo ifite ngo ifite ubwo impungenge zike iyo bari kuvuga ngo nkakoreya kwa Russia na Ukraine biha bigwana aba Ukraine kera bageze ku butaka mukambwira ngo Putin afite impungenge kuko kera intambara yageze ku butaka bwiwe ariko urambwira ngo kigihu intambara iracyari hakurya yogira impungenge nyine kubera yuko afite na n'umubanyi ntiyoreka kugira impungenge ariko kuba ngo afite impungenge yuko kera intambara yageze iwiwe nabyo bishoboka ariko kandi aho ngaho muwamuha mwikuraho ukubita umubiswe ukavuga ngo wa wundi wagukubise niwe wababara ukamubwira impuhwe kandi ari wowe uhakubitwa aho ni ibintu bidafite sense so kuri ayo make mvuze ni uko nguko mukunda igihugu atari ukuvuga ngo komurakunda intuzi komurakunda regime ntabwo ari byo
kuraza kumudefanda ikintu cyose igihugu ni gute kitagira defense kitagira kitarinda sovereignty y'igihugu regime itarinda sovereignty y'igihugu ubundi irantwaro baheza Zita ntabwo nkumva sinzi namwe mumwumva abandi muramwumva Lazal ntabwo tukumva abishobora kwa fibu yageze aho network itari niba mutamwumva Lazare nako twakumvaga wageza biracika twakumvaga kugira ngo arinde igihugu Lazare nako tukumva nituhaka ahisa n'amanuka igaragara ko yageze ikibazo cya network kwarazarashoje reka umwana undi yaramusunitse hasi ararira bituma ntagarika ntanga umwanya ariko nari ndi kuvuga ku byo niba minisitiri byo ari kuvuga ati kuki u Rwanda rushobora kujya muri Congo kandi kuki Congo itabasha kurinda ubusugire bw'igihugu ikibazo nge nari buze ku kukubaza ese Rwanda twagwita ko rwagize ubutwari mu guca mu ntege nke z'igihugu cya Congo bagatera Congo bakaba bari kurwanira muri Congo hakaba hari impfu z'abakongomani ziri kubaho buri kanya hakaba impunzi ziri kugenda ziyongera hirya no hino ku isi ubwo nibwo butwari twarata u Rwanda naho ibyo kuri uyu warumaze kuba nari Lazare ntabwo tuyobewe ko Congo ifite ibibazo ariko igihugu kiri mu ntambara nta bundi buryo kigomba kubaho kigomba kubamo instability ntabwo avuga ngo kuki Lazare uwo warimo kuvuga ati Congo twe turimo turashaka gushyigikira regime tuvuge se regime iri muri Palestina wayenenga kubaka imihanda wayenenga kubura amazi mu gihugu regime iri mu kubutegetsi wayenenga kimuge iri mu ntambara Lazare sinzi niba utekereza ko Congo iri mu ntambara cyangwa se ukabutemera ko Congo iri mu ntambara Okay, reka ngusubize ku ngako. Uretse mutinga ntago ndacyakomeza. Congo turabizi hari ibibazo byinshi bihari. Ariko nanone abaza bakaza ari bene wacu b'abakongomani bakaza bashigikira ati Congo ntiyabashe kurinda imipaka y'igihugu. Bagasa n'abashimi igihugu gitera Congo. Kubera ko Congo ifite igisirikare gifite intege nkeya bagafana bagagisingiza ibyo nibyo turwanya ntabwo tuyobe ko Congo mu gihugu imbere hari ibibazo kandi ntabwo wakubaka igisirikare mu mwaka umwe cyangwa imyaka itatu ngo ufite igisirikare kiri standard kuba cyarinda imipaka ku rwego rushimishije n'ibintu tubana tugomba kujya tubyumva tukanabimenya igisirikare kiseke turiho ubu ngubu nubwo benshi birwa mutuka yasanze igisirikare kiri corrupted yasanzemo abasaza bamaze imyaka n'imyaka abasaza bafashe pension ariko bakibarwa mu gisirikare ngo ni abasirikare shobora gusanga ari nk'ibihumbi nka 20 cyangwa 30 bidafite icyo bimaze mu gisirikare cy'igihugu ariko buri umwe wese araza akaburimiga Kagame ati ngo nge nzarwanira muri ibyo bihugu binini
mugasingiza kubera ko bazarwanira kuri tere y'igihugu cyacu ko twe twabayinjije kuba dufite ubutaka bunini bwo n'abaturage bagomba gupfira muri icyo gihugu mukanga kubinenga mukanga mukabishima ati twe tuzarwana muri icyo gihugu kugira ngo turinde umutekano w'igihugu cyacu ntabwo bazakirindira ku mipaka yabo bazayakurindira umutekano mu gihugu bajya kwica abakongomani Manegze na bazara zare wazu na zumvise cyane nawe niyumvizanje kuko nago niba abakongomani bapfa haraba hakagira n'ababyigamba impfuza abakongomani nago dukeneye kujya tuzi tudushaka kugira ngo tubyete ko ari guverinema nkuko muri isi babe muri Palestine batagomba kuvuga bati twabuze amazi turabishinja guverinema muri iki gihe ushimange ko ukunda regime ndayishima ndayinenga ikimugira mu ntamba ndayinenga ikimugira mu ntamba nyinenge wiki mugira mu ntamba ndanenga regime mugira mu ntamba ndayinenga iki mukene imihanda ijya muri Masisi na Rucuro mugihe hari intambara wayinenga se kino tsiko niyo ntambara aho okay nimuyirwanye mwe mushoboye nyine nibyo mbabwira ni nta nubwo munabishoboye uretse kubona Kagame azankara kuri podium akavuga ariko ntiyarenga hari muri ama territoire territoire zigera no muri eshatu nazo narazifata izo azimuhe reka mubaze ikibazo uretse gato byamunaniye kumentena territoire eshatu nyiragongo ntayifite rwose minota kingana n'urucuro nayo ntagara mentena umutekano warazifite ntagarikato yaraziya kandi none ibyo bice ugaya se byo babitanze mu impano ahubwo se kuko ibihe ikindi gihugu n'impfu z'abo baturage ubundi bakajya kwiga ibyo nibyo ushigikiye wewe akona ndi kubaza akunenga tukumuko papiye munenge ibyo Kagame avuga n'ibyo akora kuko ajye akora bikorera abakongomani naga bikorera aba impfuza abakongomani hari wabivuzeho nari Malcolm yavuga none siriya Kagame azakorera ku mutwe n'abandi nkawe nabyo by'inama za Razale Razale byo ni inama zawe ntabwo igihugu kiri mu ntambara ugishinje umutekano muke kandi kiri mu ntambara n'ikindi gihugu hagumana reka mubaze ikibazo wa Razare oke mana Razare nakomeze kuko n'ubundi yari yabuze oya narishya kumubaza ikibazo niba munyemere namubaza ikibazo uranumva maji wajya mbere nari makutano mubaza Razare ikibazo ikibazo mubaza ntabwo gitwara umunota noneho Razare uhejeje ntabwo numva bunyina reka mbaze ubu ikibazo gusa n'umunota n'amasegonda nako uyu mugabo uvuze ngo umutekano uri gushinja Kongo umutekano none se aba bajya gutera Kongo ni abanyamahanga wenda bafatikanya n'abanyamahanga ariko tuvuge dutanga urugero kuri uyu makenga uyoboye uru rugamba umuntu yabayoboye regime cyangwa se ari mu gukora mu gihugu bwacya agateza umutekano muka agatera intambara agatera ubwo urumva uwo nguwo ushobora gushinja iki perezida w'igihugu niba yaguhaye ahantu uyobora ukabuhayobora uhashinzwe bwacya noneho ugahindura imbunde ugatangira kurasa abagenzi bawe uwo mutekano uri gushinja leta ya Kongo kandi abasirikare n'ubundi bari kuteza muke ari abasirikare b'igihugu ibyo gihugu wabisobanura gute kibazo cyawe ntabwo cyumvikana Razare ntabwo Razare reka gisubiremo mu ijambo rimwe abateza umutekano muti n'abasirikare b'igihugu cya Kongo aribo urugero ndi gutanga kuri uyu makenga niba yarari mu ngabo za Kongo bukeye agahindura umututa karasa abagenzi be ashaka wenda icyo ashaka ntabwo mbizi icyo gihe washinja leta yanyu umutekano muke gute mu gihe mwebwe abasirikare ba leta harimo mwikura kuri leta mukayirwanya
ubwo urumva icyo gihe umutekano muke wawushinja leta mu buye buryo kandi abasirikare ba leta aribo bawuteza muke abo bamateye ese wowe waje muri leta ukaba umusirikare muri leta bakwicira ababyeyi bawe babiye adafite umutekano wari umuntu aba ari kwicwa ngo uri umusirikare wa leta ego nijewe nijewe papa ok koresha nawe araza gusubiza kuko yabyumvise ok nje icyo mvuga yavuga ngo ngo aba ba generali bagamuka bakaza gutera igihugu none namubazaga ni gute waba generali mu gihugu ababyeyi baba badafite umutekano ukavuga ko uri general uri general nyabaki so ikintu rero nashaka kuvuga kuri topic wabajije neza ariko nanone nk'umukongomani kuki tutabarije ngo kuki Tshisekedi atahangayikishwa n'umutekano w'abakongomani bari mu Rwanda kandi ari perezida wa Congo kuki adahangayikishwa n'abakongomani bari gupfira mu Rwanda agatuza kumva ko igihugu kigomba kuba amahoro kandi ari abandi bari gukora Kagame rero impamvu ahangayikishwa n'ikibazo kiri muri Congo ngo nuko muri Congo ariyo abantu banzi b'igihugu cye bamutera kandi bashyigikiwe n'icyo gihugu nibaza ko Kagame afite impamvu nyinshi cyane zo kwangayikishwa n'umutekano wa Congo uko Congo icumbikiye abantu bamurwanya Congo icumbikiye abantu bava muri Congo bakaza kwica abanyarwanda kandi bafite ideologie mbi noneho FDL nta nubwo ifite ideologie byibuze vuba ngo aba bantu bakeneye gutera ngo bazafate igihugu ni urwango bo bagendera ku kwica gusa ku bwoko urumva FDL ahubwo rero ikibazo dufite muri this space twebwe nitwe duha FDL imbaraga ni mwebwe mwishyigikira ijana ku ijana ni gute mushobora kugura umukongomani uhangayikijwe na Congo ugafata topic ukayigira FDL ukayizamura ukayiha imbaraga na ba bandi bavuga ngo batanu basiga ahubwo turabashyigikira tukavuga FDL FDL ese nta kindi kibazo twavuga tutavuze FDL tukavuga ibibazo dufite twese tugahurira hamwe nk'abakongomani ikindi kintu iyi space rero cyo mutazi mutanga muha abantu opportunity yo kuvuga ibintu byinshi kuko kuri iyi group kuri iyi space abantu benshi ari kuvuga hano harimo abantu benshi cyane aba FDL baraza bakabumvira ubusa bakumva muri kure nta n'ikintu ari bubafashe nta na kimwe soft kumva bakabaseka bagashyiramo umunyu tugafukarwana tugatongana at the end of time bikarangira n'ubundi baduteranyije kuko nibyo bagamije cye icyo numva rero cyo tugomba gukora buriya reka mbabwize kuri aho kongomani turaziranye umuntu w'umu FDL ashobora kuvuga yavuga igifaransa yavuga icyongereza yashaka kuvuga lingala sinashaka kuvuga iswahili ndamwumva nkamumenya nubwo yakwihindura gute uramumenya so kuri iyi group ndabizi ko kuri iyi space barahari benshi kandi barabizi iyo mufunguye space kuko bazi ko mugiye kubazamura mugiye kubavugaho bahita baza bakanahindura amasije yanyu tukavuga tuvuga FDL kandi ikibazo dufite murakizi neza sinzi mba ari umuntu nimba utariciwe na FDL muri twese ko turi hano umuntu nta muntu n'umwe utariciwe na FDL uri hano FDL byibuza nimba atarishe onkel wawe yarishe mwene wanyu wo muri famili cyangwa yishe abantu muziranye nabo so rero kuza tugakora propaganda FDL tukavuga FDL amanywa n'ijoro ni FDL ikindi ese urwango dufitiye muri Congo mirongo inani ku ijana tukayishyura ku Rwanda kandi turi guhemukirwa n'igihugu cyacu ikibazo dufite kiri muri Congo kiri ku bakongomani hagati yabo
hagati ya leadership yacu tufite president utita ku baturage be utita ku munzi za hunzi yanze kwita ku ziri mu Rwanda iziri muri Kenya nago azizi nago azitaho nanugwa zivuga zo none nanugwa zizwe iziri muri muri Uganda ntago azizi azi zo mu Rwanda nizo bavuga gusa ntabwo ntanugwa zitayeho nazo ariko mwirwa muvugira president Tshisekedi buri munsi amanywa n'ijoro ni Tshisekedi mugamuzamura ese uwo Tshisekedi niba afitanye ikibazo na M23 umuturage uri kubabarira muri Uganda mu nkambi y'impunzi uwo muturage nawe ni M23 none uwo mukecuru uri gupfira mu nkambi nawe ni M23 nukuri tuzajya tugerageza tube nimwe na rimwe Israel hari intuza igaragaza ko muri Congo hari ibihumbi 200 by'abanyarwanda b'impunzi bari muri Congo mu Rwanda ikigaragara nuko Kagame yazamuye umubare agafata impunzi zose akazita abakongomani zari mu Rwanda ari kurahiza minister w'intebe agafata impunzi zose mu Rwanda akazigira abakongomani akazitishana na 30 ariko naguciye mu ijambo iyo raporo yavuze niyo mu kwezi kwa kane uyu munsi turi mu kwezi kwa munani na mezani muzira munzi uzi avutse zingahe uzi avutsemo abana bangahe uzi akuyemo bangahe yaso yabaye ikagera ku 40 cyangwa 39 None se breki gatamanzi mumaze mu mezane uzamaze guhunga abantu bangahe bava muri Congo wabubaze umubare w'abahunze wabuze umubare w'abantu bamaze kuvuka muri ayo mezi nyuma yarayikose twarabikiriyarinze kabisa tureke ibintu byo kugira kuko aho ngaho wabwiye gukora propagande y'impunzi kandi impunzi muri Congo hari 200 mu Rwanda iziriyo ni 80 zirenga Uganda hari hasi miliyoni ariko Rwanda uza nyiri ngo marahari bamubajije igiye kiri iyo raporo yasomye avuga ko niyo mu kwa kane muri uyu mwaka sibyo uyu munsi turi mu kwa munani ashize amezi ane sibyo impunzi zirahunga buri munsi impunzi ziravuka buri munsi none se uwo mubare wo mu kwezi kwa kane kugeza mu kwezi kwa munani ni umubare umwe kamema Israel impunzi zahunze hano nyiri ngoma raporo yarayisomye none niba impunzi uwo mubare okay let's say ko wenda yabanibeshyeho n'umubare umwe cyangwa se ahubwo zishobora kuba zinarimwe ese izo mpunzi nicyo kibazo gituma tuvuga FDL buri munsi deja yo ahubwo twagumye kwiyemeza Israel niyo yaduteje ibyo bibazo Israel kunyuza cyane gato FDL nituma duhunga tuvi wacu kandi murabizi neza ariko propaganda dukora mushyigikira FDL yo kurwanya u Rwanda byibutse rwarakiriye n'izo mpunzi ese so twabaje tugana rushima basi ko rufite izo mpunzi zacu zwakiriye aho kugaya tukazarugaya nyuma wenda tukagaya perezida wacu we utaduhamagara ngo tugaruke mu gihugu cyacu maneza urukunyumva urumva koko ibyo bintu ari byo maneza urukunyumva sinzi nyingo ma numva ashaka kuvuga ariko arabizi ibyo yavuze rakuru kwa kane uyu munsi turi kwa munani Israel urukunyumva kameme impunzi nago ziguma ku murongo umwe muri ayo mezi ane yose gusa ikintu kimwe nimba hano rero ikintu kimwe nshaka kubasaba abashyigikiye FDL bazajye baza na FDL abashyigikiye M23 abashyigikiye u Rwanda abanyarwanda baza abakongomani FDL na n'u Rwanda tukore deba hamwe apana kuza kutwihije inyuma bigira ngo n'abakongomani babeshya kandi tubumva bari kwiga urwango mu bantu bakanabashuka bukabyemera bazajye baza mbere ngo twe turi FDL ni parti izwi kandi izwi ku isi yose baje bahagarire FDL noneho twebwe duhangane hano kuri deba ngo Malcolm mumwumvishe mu zindi spesiji ariko ibyo bamuvuga avugira FDL mwakumugwa mwagira ubwoba then mukamuhamagara hano
akaza kudushinyagurira ari bo baduteye ibibazo please nokuri tugerageze tugire umutima tureke umutima wenda w'ikimuntu tugire umutima twaje dufite kera wo gukundana wo gushigikirana nubwo tutavuga ibintu kimwe ariko kamene umuntu twice tumurwanye twese murakoze ya Israel arakoze sinzi nko muri kunumva kandi abana abahosta bagiye sinzi ndi kukumva ariko ndi kumva sinzi ariko maru manutse ya reka nsubize kudubazo wari wumbajije katungahe kukibazo uvuga yuko ntaterambere ryakorwa hatari umutekano ibyo nibyo ndabikwemerera ariko umutekano wa este nubwo wagiye intambara zagiye zisubiramo ariko iriya M23 ndavuga kuvaho kisegeta gendeho yatangiye demi 2020 ikindi intambara n'impunzi muri rusange zimaze imyaka 30 kandi majorite ni abantu ba est abahungiye mu Burundi mu Rwanda mu Bugande no muri Kenya n'ahandi na za Ethiopia ariko Zambia barahari n'ahandi so kuza kumbwira rero ngo ikibazo cy'umutekano unico cyadindije iterambere es Congo ni nini cyane mon frère Congo ni nini cyane eske Katanga hari iterambere eske Kasai hari iterambere eske nahari Kinshasa nta picha uri mu kuhabona ama video uri mu kubona ukundi umujyi wa Kinshasa eske iho hari iterambere kuko senda ogira ikibazo cyo muri este ariko nanone abandi ba ministre bawe n'ibindi bigakomeza ibikorwa remezo bigakomeza ahandi hose ikibazo cya kabiri urambwira ngo M23 niyo ifite ikibazo tuzi yuko abantu bo muri Ituri bamaze iminsi bicwa imyaka n'imyaka uri wageze ubona ukuntu bicwa M23 itaranaza n'igihe M23 ihagarikiye aba bantu bakomeje bicwa Ituri babica bava hehe Mon frère ntabwo ari ukuvuga ngo kuravuga aho bava ni bande bashinzwe kurinda imbibi z'igihugu bava he nyine nashico icyo kibazo no kikubaza nehe bava n'abakongomani Rwanda babahabaka kunyina bivuge ikindi kubwira impamvu abakongomani baryana bicana impamvu umubembe n'umunyamurenge bicana nuko ta coalition nationale ntabwo leta izana ubumwe bw'igihugu nimbuta ureba muri top leader kubategetsi bo hejuru babiburwango mu moko ukambwira ngo iyo leta ni leta yihe ni leta ishaka umutekano ishaka igihugu umutekano ubu nyine kugira ngo umuntu umudepitatorwe ni ukuvuga nabi abantu bo muri este cyangwa se akavuga nabi abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda kwereke umuntu Muhindo Nzange ndagubwira Muhindo yazamutse kugira kubera iki Muhindo Nzange uzi yuko bamukuye ku budepite bakamushyira ku ministre kubera kwanga abanyamurenge n'abantu bo ngo na president ariko none kuravuga kura
ne dushaka tutange muhindo nzange muhindo nzange yazamurwe ni yazamuwe niki nare ama speech yiwe abantu bakamo nubu nyine reba ntuze reba ibyo ntuze uriya ntuza hakora muri ibuvira uyu bitakwira umuntu uja gukora ama meeting umudepute national warangiza ugataha iruhande rw'inzu ya president none se uko abikora abivuga kuriya nibuvuze utaze mu rugero nk'uyu bitakwira arabivuga ati muri abanyarwanda abanyarwanda no bakavuga ati abangaba ntabwo ari abakongomani n'abanyarwanda none se itandukaniro ririye yari bitakwira niyo leta y'u Rwanda ivuga ngo muri abanyarwanda kandi mutari abanyarwanda okay amva nkubwire ninde ufite gucurwa rubanza atari leta ninde ufite gukora cohesion nationale icyo bita cohesion nationale ubumwe bw'abaturage ubu nyine nimba nidushaka dushime nubwo muzamuvuga ngo dushime u Rwanda reka dushime u Rwanda ubu nyine mu Rwanda nta muturage uvuga ngo uyu nguyu ni umuki ubu nyine abantu basigaye bashakana n'abandi basigaye bashakana bose kandi mwebwe babita ngo muri abatutsi ibo batabikora iwabo batakicyitana abatutsi iwanyu mwebwe babita ngo muri abatutsi mutaribo kubera iki mubyemeye icyo no uvuga cyose ninshake nkwemerera ibyo no uvuga cyose icyo mvuga cyose ndi umunyamurenga nkavuga ngo uyu nguyu mubembe ni mubi n'ibiki nuko nta leta mfite ariko nk'iyo haje kuba leta ntabwo mba mbivuga icyo nk'icyo nkubwire Lazaro ushobora we kuba leta wemera ko nawe uri muri leta nimba uri umuturage wa Congo ko leta ni abaturage mva nkubwire banza utegere kuba ndi umuturage ntabwo ndi leta leta ni guverinema niba wowe utari muri leta nabagize guverinema leta ntabwo ari umuturage leta ni nabagize guverinema niba abantu batandukanyirize leta na guverinema muri aka kanya kuko ubiye kutubikaye ngo navuze ngo leta na guverinema leta ni imwe leta ko ndavuga ngo hariho difference y'umuturage na guverinema kurumva ewa mujya mureka kubesha abantu abantu bakenze kubesha hangaha ntabwo mpangubesha nimba mutavuga rumwe nimba mutavuga n'urumwe na Israheli nindushinzwe kubahuza cyangwa kubashyira ku murongo si amategeko ya leta nindushyira mu bikorwa amategeko ya leta nindukora cohesion nationale nubwo babazanira Imana ngo ibayobore ndumva mutananyurwa ni ukuvuga ngo ndiyo mashi Imana kuragereranya Imana na gisegeti urimwo ntabwo uzuze urimwo kuragereranya Imana na gisegeti ngahe mbwira gisegeti azagendera nidushaka tuvuge ngo muri Est hari intuzi hari intambara naye ama province yandi azagendera kuva yayobora agendeye kangahe ayagendeye kangahe mwene wanyu ntiyayoboye ntiyabaye vice perezida reka kuvuga ngo mwene wacu reka yayoboye Ruberwa kubera iki wowe uvuga ngo ntacyakora ntabwo ndi kumushima kuko mba nkubwire ni guverinema nawe ni guverinema ntabwo mushima inkari simbore nashaka bari data wayoboye ntabwo mu mushima mba nkubwire ibingibi ntabwo biribuze gukunda Lazaro twakumvise ko granenga guverinema ya Kinshasa sibyo kandi guverinema ya Kinshasa ntabwo ariyo ibibazo turimo ubungubu iyi guverinema iriho ya Kisekete sio nyirabayazana kandi nabibabwiye ko kubaka igisirikare ntabwo ari par seconde ntabwo ari umunota ahubwo abo birata impfu z'abakongomani ngo Kongo ntigire imipaka ntishoboye kurinda imipaka Kiseketi siwe musirikare siwe muntu uje agatangira kuri kurutinga igisirikare Kiseketi siwe muntu waje akavuga ati njyewe ntabwo nzigera mvugana n'abatera igihugu baje bafite backup y'ibindi bihugu ahubwo njye nzavugana niyo backup kuko niba supportinga kudutera kuko iyo tuvuganye n'ubundi barongera bakagenda ejo bundi bakazagaruka kuko ise bamuteye niba bafite izo mbaraga bamuhiritse ku butegetsi Kiseketi abo baturage bakagira amahoro niba igihugu cya Kongo cyarapfuye
kuki bataba iyo backup itabafasha ngo bahirike ubwo butegetsi kuki batabikora kuki ahubwo mugafata abantu ati ngo yango karagace ngo kagira ibibazo none se ibibazo niba biri muri ituri bibuze ko barabo muri nari muri zakatanga ntekereza ko haba muri katanga naba fite ibindi bibazo bana ni benshi bage bagira ibibazo ntabwo ikibazo kiri muri kivu yonyine ahubwo mwebwe muri abasapota bo gusenya igihugu ntabwo nabita ngo muri abakunzi b'igihugu cyangwa ngo uratanga analyse ko leta igomba kurinda ubusugire bw'igihugu Kagame nari gusekuza kuko ari kubona ko FDR yagera mu Rwanda kandi ari abanyarwanda kuko ari gutinya ko FDR igera mu Rwanda kuko afite izo mpungenge ko FDR zasubira mu gihugu cyabo kandi ari abanyarwanda mugiye kuvuga ngo ngiye kuvugira u Rwanda ukumva ko FDR u Rwanda rwayisanga muri Congo amaraso y'abakongomani akameneka bakabakinga up imitwe irwanya guverinoma ariko ati ngo ibyo ntacyo ngo u Rwanda rurinda ubusugire bw'igihugu cyabo ngo burinda imipaka yabwo hanyuma mukaza kutwereka ko mwe mukunda igihugu cya Congo ko ubutegetsi bwahinduka none se buzahinduka inshuro zingana FDR yaraje izo ubwayo yaje irwanya ubutegetsi bubi bwa Mobutu basapotingwa n'u Rwanda ko babonaga ko imipaka y'u Rwanda ari igeramiwe na FDR n'icyo bitagarire cyari cyateraga u Rwanda buri gihe ibyo byarumvikanaga bageze muri Congo bayobora imyaka ibiri bafite igisirikare bakivuyemo hacyo bamaze nta nicyo bakoze iki ngo birarangiye ntibabahaye ubwo butegetsi ngo mushyireho ibyo mukeneye meme nibyo nibyo AFF anuza RCD yarwanye irwanya ivuga is the same thing Marcome yabivuze ariko muraza hano mukaza mukavuga muti igihugu ngo ni bande bashinzwe kurinda ubusugire bw'igihugu mu gihe igihugu kirimo ko nababajije ko mutavuga kuri Israel na Palestina ngo ninde ushinzwe kurinda umupaka wa Palestina ese tunenge guverinoma ya Palestina cyangwa sisitemu iyoboye Palestina ko yananiwe kurinda imipaka mu gihe yatewe kuko ibyo mutabivuga ariko mwagera kuri Congo kubera ko mwamaze kuba abanyarwanda muri roho n'imitekerereze kandi nanone ntimwemera kuba abanyarwanda ngo mugomere muba abanyarwanda mukeneye kuba abanyarwanda at the same time mukaba n'abakongomani ibyo ngibyo ni ibiki ibyo ni mujye mureka kutubeshya mujye mureka kugira reka duhereze umwanya Sukanangai Marcom Nyiringoma Yeah. Kana ngai fungura mic yao. Na ifunguye. Muranyuva neza. Ikibazo ahantu kiri twebwe ubwacu du supportinga. Muvandimwe Israel yabivuze neza. FDR nibazije hano ahanga. Se kujya ziza ngo zitwivangemo. Sibyo twebwe tujye tuvuga ibibazo byacu nazo zize zivuga ibyabo niba mubahereza umwanya bavuga ibyabo ariko reka mbabwize ukuri. Hari umuntu hano udashaka ko ibibazo by'iwacu birangira. Nuwuhe. FDR ni ya mbere. Ntishaka gutaha iwabo, ntishaka gutaha. Ubuhunzi mu Rwanda babukuyeho. Kubera iki bakomeza kuba muri Congo. Batashye ko nabandi bagenda bagataha za mutobozi kahaba, ariko bakadusigira amahoro iwacu muri Congo. Icyo ni icya mbere. Mu gihe rero uyu munsi wa none FDR zikomeza kuza muri Congo, I mean zikomeza kudutesha umutwe, none ubwabo ikigaragara cyo nuko n'impunzi nazo ubwazo zihari zihunga izo FDR. Impunzi zirahari. Niba rero
Perezida Gisegeti abona ko izo F nyirwo mari ikintu yavuze ngo izo FDR ngo zigera mu Rwanda zikongera zikagaruka. Perezida Gisegeti nafata umwanzuro wo kuzireka nazo azirukane burundu ziveho. Nizimara kuvaho icyo gihe nka Kongo izasigara umwere natwe ugacu dusigare turabere. Icyo ni icya mbere. Ikindi hari ikintu nshaka kuvuga ku bijyanye n'iby'impunzi. Impunzi ni nyinshi. Ejo bundi mwami kuvuga ngo imibare yari bari ibeshye Perezida Kagame avuga imibare itari yo y'impunzi, ariko reka mbabwize ukuri, ejo bundi igihe intambara zari zihari hari abahunze benshi cyane. Kandi ikindi, niba hari uwaba yarahunze akaza atanyuze muri hasere, uwo ngo ntabwo ari impunzi kandi ntekereza ko adahabwa umwanya wo kuba impunzi. Niba rero nanone hari ubundi buryo biba, ubwo nuvuga ngo ubufatanye buri hagati ya UN, kubera ko UN niyo yakirizo mpunzi yarangiza noneho ikazihereza ibyangombwa, ntekereza ko nta muntu u Rwanda ruhereza ibyangombwa by'ubuhunzi kandi ari impunzi, kuko u Rwanda ntabwo rufitiye uburenganzira. Ni HCR ibitanga, murabizi twese tukiva turi kuhava muri Congo, twaraje tugeze ku mpaka barangije tujya mu modoka za HCR baradutwara no muri nkamira, abandi bamwe bajya zabyumba ibintu nk'iryo, ariko inkambi iri transit yari nkamira. Niba rero uyu munsi wa none mwebwe muramuka muvuze ngo u Rwanda ngo ruvuga impunzi nyinshi, bigiraho ikibazo kuko HCR cyangwa UN niyo ibizi izi mpunzi ngo ni izihe. Ntabwo Leta y'u Rwanda ifite uburenganzira cyangwa ifite ubwo bushobozi bwo kugira umukongomani impunzi kandi Leta ya Congo UN ibirimo. Nicyo ngicyo nagira ngo mbabwire, ahubwo icyo nashaka kubabwira nuko FDR zakagombye kuba FDR zikazanga abatishyize mu yandi mazina. Niba bashaka kuvugana n'abakongomani urabizi bari hano, umuntu akaza akavuga nge ndi FDR, ariko twebwe icyo tugamije ni iki ngiki, nanjye nkanyura aha ngaha, nyiri ngoma nawe ushyigike EFDR cyangwa se Manix cyangwa n'undi wari wowe wese aha ngaha, ni urugero ntanze. Yarangiza akavuga ngo nawe rwitange iyo nturu ntange wowe muhungu. Ok, ntacyo uzishyigikiye noneho uwo ari wowe wese. Yarangiza yarangiza akavuga ngo mwebwe nyiri ngoma ni wacu shami sura yacu. Yarangiza noneho iyi FDR ikaza kuvuga ngo twebwe ibyo dukeneye muri Congo impamvu tutahava ni iki ngiki, ni iki nibakidukore murebe ko tudataha. Ariko mu gihe umuntu akiza yiyise bande ba sukanagai kandi ari FDR, nanjye ndivuze utagira ngo mvuze Maricom, hanyuma noneho ukaza wigize umukongomani cyangwa wigize uwo ari we wese utari FDR ngo uze uvuge icyo ukeneye aha ngaha, ntabwo intambara izarangira. Reka twebwe ubwacu dufokasinge ku bibazo biri muri Congo, turebe noneho niba ikibazo atari twebwe ku giti cyacu tuzafatanya, Leta izabitwumvisha kuko ifite n'ubwo bushobozi, niturangiza dufatanye nayo kwirukana n'uwo mwanzi w'igihugu. Icyo ngicyo ngira ngo kigomba kuba clear, ariko umuntu uwo ari we wese uza akavuga ko intambara muri Congo hariho abantu, izi ntambara ntekereza ko ku mukongomani nyawe wuzuye kandi ufite uzi iki kibazo cyangwa uturuka hariya muri este ya Congo azi ko izi ntambara iyi ntambara ifite objective, atitaye ko nibura ko hari abandi baba supporting, ariko azi ko koze ya M23 ishobora kuba ari koze inoble, ariko ikibazo nuko interahamwe iza ikavuga ngo izi ntambara ntago zakagombye kubaho. Ni gute zitakagombye kubaho? Ahubwo ni tujye inama uburyo twayirwana iyi ntambara ibeho, nimara kubaho tuyisapotinge uwo ari we wese aze twese dushyire hamwe, ahubwira ngo ducibwe intege n'aba FDR. Murakoze cyane. Ok, umenya njye ugezweho. Suka, ntuzigere na rimwe ukoresha urugero rwo kunyitirira FDR. Oya, navuze ya ndabizi ko ari urugero, nzi neza ko wowe Suka uhanga FDR, kandi buri mukongomani wese cyane cyane uva mu karere ka Eastern ya Congo afite impamvu zirenga ijana zo kwanga FDR.
FDR ni kibazo ariko FDR ntabwo ari ikintu kiri mu kirere kikizina kidafite abantu no kuvuga ngo FDR nge nyirebera mu buryo bwa persona abayigize yaba bayishinze yaba bayirwanyemo yaba nabayiri mu bungubu bose ni kibazo uri kubyumva none uburyo bwo gukemura icyo kibazo ntabwo ari uburyo bw'intambara nk'ubu ngubu kuko ubwo buryo bwarageragejwe u Rwanda rwahawe amahirwe menshi yo kujya kuvanamo yo FDR muri Congo ibyo bise umoja wetu murabizi ibyo bise kimya wani murabizi kimya tu murayizi ibyo izo nzira zarageragejwe nge mbere hose navuze ngo iyo uhoze ukoresha uburyo bumwe bwo gukemura ikibazo icyo kibazo ntigikemuke uburinjiji iruta izindi kisekedi ni wowe nyine ugerageje inzira itarigeze igeragezwa ariyo myanzuro aherutse gutangira i Rwanda y'uburyo FDR yakemura ikibazo okay ntibyigeze bijya muri media ngo abantu basobanukirwe uburyo Congo ya propose FDR yakemuramo ikibazo cyayo cyakemuka ariko ubwo buryo nibuza bukaba ari uburyo budahutaza umukongomani hari gihe wabubizi ubwo buryo wabutubwira hari gihe wabuzi uburyo oya wese ngo burake ntanga igitekerezo cyanjye uburyo ubwo ari bwo bwose bwakoreshwa butarimo guhutaza abakongomani ubwo buryo bwakoreshwa kurenza gukoresha ubwa mbere kuko habaho kimyawani ikaza ntikemura ikibazo akaba kimya tu ikaza ntikemura ikibazo ariko abantu bari hano mu kigi cyo mu Ventura muratubwira ibintu nkaho tuvutse muri 2023 oya bamwe turabaruta uri kubyumva dusobanurire nyine ukuntu wumva twabikora murifuza ko tubigenza gute mwe Israel please ngewe ndacyabivuga iyo uburyo bukoreshwa budakemura ikibazo bigahora birepetwa ni ikimenyetso cya mbere kikwereka kuri injiji nimba n'u Rwanda rwarakoresheje ubwo buryo bukaba ari nabwo no kuri uyu munsi ari rwo bashaka bwo gukoresha ngo bakemure ikibazo cya FDR barabukoresha inshuro zirenga 5 nabwo ni ikibazo cy'ubujiji ko bararepeta gukoresha uburyo bumwe mu gukemura ikibazo kimwe kandi barabukoresheje bikanga abantu muri hano mukwiye kubyumva yuko kudahuza nawe ibitekerezo ntabwo ari ukuvuga yuko mbaye FDR kuko niwo mutego nge nigeze kubabwira mbere mba open 100% yuko ari ikimenyetso cyo kuba brainwashed manipulated igihe kirekire nundi waye manipulated igihe kirekire ugeraho niyo process nyine wisanga uri brainwashed nubwo ngo ni umuntu uhari ariko utagikoresha ubwonko bwe ubanza gutega amatwa kumva ni igikireta y'u Rwanda yavuze ngo bari cyo subiramo aba bantu benshi hano nuko nyine ndashaka kubasita kuko ntabwo mpangana n'umuntu mpangana n'ibitekerezo bye abantu benshi nuko bameze abanza gutega amatwi ni ibiki bavuze mu Rwanda ngo bari byo uri umunyarwanda uri umukongomani nimba uri umukongomani b'umukongomani wuzuye utanga ibitekerezo by'uko ikibazo cyakemuka abambwiye ngo uburyo FDR ari ikibazo cyakemuka FDR ntabwo ari ikibazo ku Rwanda gusa ni n'ikibazo kuri Congo ko yica abaturage b'abakongomani uburyo bwo nyine yakemuka ni uko Congo byaba bikozwe na guverinoma iriho byaba bikozwe n'imbaraga za opozisiyo z'abaturage batsikamiwe na FDR tuzashyira hejuru ijwi kopoze leta ikoresha imbaraga ziri militaire ikinsure FDR ariko ikibazo ko na M23 nayo yigize kurwanya leta ikoresheje imbunda muratekereza ko tuzakemura ikibazo cya FDR mbere yuko dukemura cya M23 ibyo bintu unshaka kugushimisha kugukira igita nakubwira ngo niko bimeze ariko hoya tuzabanza ufite imbaraga nyinshi ufite backup tumutsinsure kuko ntabwo nshigikiye ngewe yuko ikibazo cya M23 gishyirwa ku bantu bose bavuga ikinyarwanda ku baturage bari hariya ngo abaturage ngo bikorezwe icyo kibazo ngo nuko ngo bafitanye amasano n'abantu bari muri M23 never nizera yuko na Tshisekedi atazagwa muri uwo mutego abemeye gukemura ikibazo bakoresheje intwaro
niba tegaga hanga wikorere responsibilities abantu bahora bavuga yuko ikibazo duhora tuvuga hano cyo kubura patriotism kubura urukundo rw'igihugu ntaho kidahari nta bantu dufite babavandimwe bari mu gisirikare cya RDF babaye rekritari impunzi kandi benshi ibihumbi ibyo bintu ni ikihe gihugu kirokirita mu mpunzi None saba wa Israel ni mubihakanete ntangira gusita amazina y'abantu b'impunzi b'abanyamasisi bagiye mu gisirikare kugeza kuri uyu munota ntabwo ari impunzi ni muri uyu senior officer uri muri RDF ntabwo ukiri impunzi uri kubyumva icyo ni ikimenyetso cyuko hari abakongomani bavukiye muri Congo kubabyeyi b'abakongomani ariko bubwabo batakaje urukundo rw'igihugu kandi utakaje urukundo rw'igihugu cyawe ubu baye umunyamahanga ntabwo wambwira ukuntu waba wambaye inyota z'ikindi gihugu ngo umbwire ngo uri kurwanira uburenganzira bw'igihugu cyawe ibyo ntabwo bibaho Dufitemo abantu benshi baba rekrite mu mpunzi kandi ibyo bintu biracyanakorwa uri kubyumva abantu bakaza na masini y'abafisazi n'aba ofisiye ariko abo bantu ntabwo ari bo bitwa abanyarwanda ahubwo njyewe utanze ibitekerezo bitandukanye n'ibyo wapakiwemo urashaka kunyita umunyarwanda ariko se kuba umunyarwanda kuko binyise ni igisebo kandi bene wanyu baye mu 23 abenshi banajoininga mu 23 bavuye muri RDF bari mu gisirikare ubu ngubu umuntu arasavinga umuntu arasavinga nk'umujepe yaranze agashaka kunyumvisha uburyo nkunda Congo uri umujepe w'u Rwanda unyumvisha ute uburyo nkunda Congo ushyigikiye umuntu w'umusirikare w'umusinya w'ofisazi ni kapiteni ni majoro ni koroneri kugeza aho umuntu agira aranka yo kugeza kuri koroneri uranze ukambwira ukuntu uri umunyarwanda wavukiye muri Congo ariko uri umunyarwanda ku Rwanda rutanga double nationality turi umunyarwanda complete uri kubyumva nicyo bivuze noneho rero ngende kuri title Kagame we arasoma ibihe Kagame arasoma ibihe uriya twavuze kuri iriya chapter 7 yuko UN yatanze ubushobozi buri militeri n'uburi financieri kuri Congo ngo ikubite umwanzi wayiteye ibyo bintu twabiganiyeho uri kubyemera twabiganiyeho barabizi warabizi ahubwo abangaba nyine bo bihumye wari manipulated ntibabibona ariko we ahora iteka ashishikajwe n'ikibazo Kagame ashishikajwe n'ikibazo cya Congo kubera ko arasoma ibihe iyo UN Security Council iteranye igatanga uburyo bwo gukemura ikibazo kari uburyo buri militeri igatanga imbaraga ziri financieri ni ukuvuga ngo anytime bagutera kandi arabizi neza yuko nubwo bwose avuga yuko ari M23 arabizi ko ari igisirikare cye arabizi neza niyo mpamvu muri speeches z'ubu ngubu ari kwemera ntabwo ari kubihakana ahubwo arashaka kumvikanisha ko hari impamvu zishobora gutuma ari muri Congo nta mpamvu n'imwe yo gutuma uvogera ubusugire bw'igihugu kitari cyawe ibyo bintu muhora mutubwira u Rwanda rurakomeye rufite imbaraga ibyo bintu ntabwo biruhereza uburenganzira bwo kuvogera igihugu giciriritse gifite imbaraga nke nubwo bwose ntanemera ko Congo ifite imbaraga nke ariko buri gihe iyo ngiye kuvuga kuri icyo kintu mbahereza urugero rwa South Sudan mu karere nicyo gihugu kiri wiki military kiri wiki financially ariko ntabwo Kenya kuko ifite imbaraga bakaba bahana imbibi yashora KDF ngo yatake ngo South Sudan ngo nuko ngari abanyantege nke ariko ko hano hari abantu mwize nta n'uwo ndi gupfobye abatarize baciye mu ishuri mwize by experience kubera iki wemera kuba manipulated igihugu kukoje ngo ukomeye igihugu kuko gifite igisirikare ngo cyatera igihugu giciriritse ngo ni ubujiji igihugu ariko rero igihugu cyose manikiza abantu mpereza amasegonda 30 ndangiza ijambo ryanjye nabo bavuze bakinigura bawuguhaye ariko nuko utari gusoza reka nsoze nyine wese suka kurangiye kuvuga ko naguhaye umwanya ntabwo igihugu kiri wiki kiba invented giterwa cyatakwa
oya oya ibyo bintu iyo bivuze hita numva nyine ni ubujiji ntane kindi kintu nabisobanura mu ubujiji cyangwa se kuko ibi bintu izi strategies zose Kongo yakoze umuntu wabirebaga ntejo wundi nigeze numva bavuze ngo ngigihugu ngo kiravuze ngo kongera vuze ngo yinjiriwe ngo mu buryo ngo bwa GPS ni projet ya United States of America abantu mutabizi ni umubyumve iyo watewe mu buryo rero ukatakwa mu buryo bwa GPS kuvuga ijambo kavuga ati natatswe nubwo ngo buri gutabaza nyiri GPS kuko na China na ifite system nayijya gukora nka GPS izina ryayo ntabwo ndikurikikira phone ngo ndibabwire urumva rero abantu iyo uteye GPS gutabaza ni ibintu byumvikana ariko ni uburyo bakongo yakoresha kandi nanjye nemera bwa diplomasi kugira ngo u Rwanda rube sanctioné byarakoze ntibyakoze byarakoze nimba United Nations Security Council yarayitanga green light kuri Congo ikabahereza rubuga ngo South Africa amasegonda 30 wasabye yarangiye ntagara uyoboye space urucegenda reka so wacecetse uwo muvandimwe yacecetse ko muho umwanya ko nge ntajya mbavugiramo ni mutega amatwi mwumve ubu South Africa niyo yahawe iyo green light yo kuyobora iriya ntambara kandi ku kiguzi cya United Nations ni ikiguzi cya United Nations abantu bazasome iriya resolution ya United Nations Council nubwo ngo ni ikiguzi kizajya kiza hano Washington DC uri kubyumva abantu rero babareba Kongo bakabona yuko itazi byirimo njyewe kigikiye Kisekedi yuko atakoresha imbaraga ze afite za power z'ubutegetsi ngatsikamira umuturage uvuga ikinyarwanda kubera yuko yabaguye mu mutego yatezwe uko leta ariyo yica abaturage bayo ariko nimba wemeye kujya mu ruhande rwo gukoresha intwaro urwanya leta nukuvuga ngo ubutakaje right yo kuba traite nk'umuturage bakurwanya mu buryo buri militaire none nta nyeshyamba igitanga uburyo bwo gukemura ikibazo cyayo ngo bayibwire ngo tugende mu biganiro ngihite ihite ivuga ngo ngewe ntabwo nshaka ibiganiro igoma ngo ndabishaka tuvuga urugero rubumbashe n'urugero ntanze munyumve nani uhita utakaza ubwo burenganzira bakurwanya mu buryo buri militaire kandi yo bagushoboye utanga ikiguzi cy'intambara yo cyose yaba impfu nababwiza iri muri stage ya mbere n'iya kabiri ariko yaba n'ubutabera ariko aba bantu bigira abakongomani bya cyane mu gihe cya Jean Bosco Ntaganda ninde wamurushaga kwishongora avuga ko ari umukongomani ariko se ntiyageze irahe akemera ko atari we ariko mwajye mureka ibi bintu ko tutari abana ibintu tubizi abantu ejo bundi umuntu arazana n'umunyamategeko uyemera ko ari umunyarwanda ari kuba manipulatinga mukabyemera wagira ngo twebwe amategeko ntitwayize wagira ngo nsenge aturusha ubwenge bajya aho baramukomera amashyi kubera ngo avuze ngo rwarakabije ngo ni umusaza ngo yakoze ibyiza byinshi ngo mumureke ngasaza amahoro yarashinze FDLR na n'ubu ngubu iri kuturimbura ngo ni umwere warangiza nawe ukaza ugashaka kunyumvisha ukuntu uri umukongomani ushyigikiye umuntu washinze FDLR umukomera amashyi FDLR iriho ubu ngubu ndayirwanya 100% ubwo nta n'ubwo abanyarwanda ntibagakwiye kuba bikoreza ikibazo cyabo Kongo n'abanyarwanda nibatahe ariko M23 niduha uburyo bwiza bwo guhangana n'abayitrage wasuza n'abandi bakavuga oya nushaka kuvuga icyo nkubwira ni kimwe uhangana n'ikibazo mufite cya mbere cyo kuba manipulated na brainwashing yabo ya space na makanya ngusubize ubuhaye vuga saura koze nge hari ikintu nge ntagerageza gutahura hari ibintu uri kujuvuga buriya wanancaze nawe uriwe sinzi nabandi niba ariko bameze jadiye umbazu wondiwe mbe umva yatanze ibitekerezo ataka ibitekerezo bye abandi natwe dufite ko tubyumva ne ngiye gukurikiraho nane je muve nabaretse okay ntari bijya mbere ni njye ugiye gukurikiraho jewe naza Moses
give me time. So given na zamutse kare nashaka kuvuga ku kibazo cya Nani Lazaro yagiye niba kiri hano simbizi yatangiye avuga yavuze ku bintu byinshi ibintu leta ya Kongo yagombye kuzuza kabihereza abaturage harimo identity harimo opportunities harimo inzego za leta zigomba gufunksiona neza kugira ngo zigere ku baturage bose aravuga ngo kubera ibyo byose bidahari nta kintu gihari kigaragaza ko turi abanyekongo kuko iyo identite nahari agaragaza ko idahari ngo nta kintu kibigaragaza. Noneho njyewe nahise nibaza se uyu muntu urimo kuvuga ibi bintu urimo kubreminga iyi leta itaragize ibyo igeraho ibyo byose yavuze umuntu uri kubivuga ni umunyekongo ni umunyamahanga ntabwo azi igihugu cye igihugu cye situation kirimo biranyobera. Donamwe mumbwire igihugu cya Congo reka ndahera kuri Zaire twarimo igihugu cya Zaire nta munyekongo uri ahangaha waza ngahagarare ngavuge ko Zaire umuturage w'icyo gihe atarafite ibyangombwa bimuranga n'iryo terambere ryari rihari bijyanye n'uko ibihugu byagendaga icyo gihe abantu baturutse muri za rucuro na za masisi na za he ni mu bindi bice ntago muyobewe ko kuva rucuro kujya Goma uriya muhanda wari hariya wose wari kaburembo utabizi uwo muhanda wasengwe n'izi ntambara ntawe utazi ko hari ibikorwa remezo byari birimo kubakwa muri ibyo bihe amashuri yari arimo kubakwa harari ibintu byinshi birimo gukorwa byari bihari murabizi. Reka rero tuve muri Zaire y'icyo gihe tujye muri Congo y'uyu munsi muri uyu munsi y'intambara Congo Zaire yatewe muri 1996 iza haza ari AFDR AFDR ifashwa n'u Rwanda na Uganda n'u Burundi ikigo kirafashwe muri iyo myaka kuva 96 kugera 2001 perezida Laurent Désiré Kabila yapfuye akiri mu ntambara kuva 96 kugera muri 2001 ndarimo ikinyuranyo cy'imyaka ngira ngo ni 5 niba nabangiza harimo imyaka 5 muri imyaka 5 yose ni ntambara gusa zariho muri kiriya gihugu yari imyaka 5 ni nta kintu cyari kintu ni ntambara gusa zari zirimo kuva 2001 kugera kuva 2001 kugera muri 2001 kugera muri 2004 ntagahenge Congo yigiye ntagahenge na gatoya Congo yigeze igira harimo intambara za harimo intambara za RCD harimo intambara za RCD na leta ya Kabila y'icyo gihe iza guhagarara muri 2003 ariho haje mbo bya by'amasezerano ya za ntuzo ya za Sun City n'ibindi nk'ibyo byose rukumba ni intambara hanyuma umuntu aze kumbwira ukuntu iyo leta yari gupanga iryo terambere twari kugeraho ibyo twari kuba dufite ibyo byose agenda ari kubihuza kuva 2003 kugeza 2009 hari murabizi neza igihugu cyacu cyari kiri mu ntambara ya CNDP na leta ya Congo iyo periodi yose ni intambara hanyuma mumbwire uburyo leta ayo mashuri muvuga uburyo uwo muturage ari kubarurwa uburyo umuntu yari kugira ngo ibyo byose ibyari gukorwa muri icyo gihe cyose izo ntambara ziriho uri kubyumva kuva 2009 kugeza 2012 harimo ikinyuranyo cy'imyaka ingahe harimo ikinyuranyo cy'imyaka igera nko muri itatu niba ni itatu ni tatu M23 ibiravutse ya 2012 irarwana hafi umwaka wose kuva 2001 kugera 2009
kuva 2012 kugera 2013 ni intambara nabwo iyo ntambara murayise mumbwira aho ngaho leta ya Kongo yari kubaka miki kuva nono kuva 2012 Isabella can you give me time please so kuva 2012 ako nyiri ngoma uri kubara iyo myaka ubwo iyo myaka uri kubara ubwo nk'igihugu nka Kongo uburyo gikomeye cyakagombye buretse tukomeze tujye tumwe tuyatuza hano tujye tubanza tunarebe ko ibyo turimo kuvuga koko turi kubivuga ku gihugu muzi cyangwa mubivuga ku gihugu mutazi ese mubivuga ku gihugu mumeze nk'abantu barimo gushinyagura cyangwa mumeze muti karimo bivuga dukoresheje amaranga mutima mureke nsoboze kuva 2013 kugera muri 2020 aho niho leta ya Kongo yari itangiye kugaragaza byibuze ko hari icyo ishaka gukora niho leta ya Kongo yagiye muri deal zo kugira ngo bubake imihanda umuhanda uva Bunagana ujya Goma umuhanda uva imihanda uruba bari batangiye kwinjira bari bagiye mu bice barimo kwinjira mu bice mu buryo bwo kwinjira mu iterambere ibyo nabyo muzababisenye muzabatumye izo ibyo bashaka kugeraho bitagerwaho mwa bantu biwacu mwe niba mutarwaye mudafite ikibazo mu mitwe yanyu niki koko mushaka ku Kongo ikora muri icyo gihe noneho hagati muri iyo periode ya 2013 kugera 2020 niho leta ya Kongo yasinye inkabari ndabifite hano izo dokima zabo yasinye leta y'u Rwanda na leta ya Kongo bagiranye amasezerano yo gucyura impunzi ari masezerano yasinywe kutari kande mureke gatoya mureke yasinywe ndaza kubishyira hano hejuru ayo masezerano yasinywe ku tariki May muri 2023 ariko bari barimo guhuko kuzuza ayo bari basinye muri 2010 ndaza kubishyira hano muri 2010 ku tariki tariki mirongo itatu muri juillet le 30 juillet 2010 none se nabandi mu ibintu byose ko byabaye kandi abatumye bidakurikizwa bitajya mu bikorwa kuri leta y'u Rwanda ikindi musaba leta ya Kongo kwikora niki ikindi musaba leta ya Kongo ikore idukorere niki leta ya Kongo yavuze ko leta y'u Rwanda mu mezi angahe ashize ane atanu yavuze ko leta y'u Rwanda na leta ya Kongo hari ari inama yagomba kubahuriza igoma kuko iya mbere yari yabereye muri Nairobi biga bashyira mu biga uburyo bashyira mu bikorwa uko impunzi zataha leta y'u Rwanda ntiyabonetse yaranze none se ikindi mushaka ko leta ya Kongo ikora niki hanyuma iryo terambere musaba leta ya Kongo ukurikiza izo ntambara zose zabaye mwateje mwebwe mwarwanaga mwajyagamo ntabwo munagira n'isoni zo gusaba n'ibyo bintu muzi neza ko mwebwe mwaparitisipiye mu bikorwa bituma n'iryo terambere mutaribona ayo mashuri mutayabona ibitaro mutabibona imihanda itubakwa ibyo byose mwe mwabigizemo uruhare harimo mukaza nka mugongo my friend mujya mutera impuzi birasoje nyirengo arese ko uvuze impunzi zo mu Rwanda izo muri Uganda zo barazicyuye cyangwa izo muri Kenya zo barazicyuye noneho zirangije zimaze gutaha amahoro arahinda basigara bavuga ko izo mu Rwanda arizo zanze gutaha icyo ni ikibazo
kimwe ikindi kimaze kugaragara nuko muri izi space zose ziri kugaragara muraza gusanga ko na nabo bandi bahirwaga nabo bamaze gucikamo ibice bubwabo kandi ikintu kigaragara buri intambara intambara yose ahivi kagera buri ikintu cy'ambere gishobora kugushoboza intambara n'ubumwe bw'abaturage utabashije kunga abaturage ngo bashakire umutekano nta n'ikindi kintu ubasha kugeraho ntago rero mu gihe cyose muri guverinoma ya Kongo hakirimo abantu nk'umuntu habitakwira wavuze uweze kuvuga ngo bakure ngo sinzi ukuntu yavuze ngo bakure inka nimba ari muri Kongo inka ngo ihagarariye abatutsi nimba bayikure mu biki sinzi ibintu nk'ibyo ngibyo yavuze ukumva umuntu wundi w'umuyobozi aratinyutse aravuze ugasanga umuntu wese ugeze Kinshasa uriya muntu ejo bundi bari kuburanisha yarabivuze aravuga ati twebwe ikibazo dufite gikomeye umuntu wese ugeze hano Kinshasa aramutse avuze iringara nabi ni umunyarwanda nduvuga icyo kintu dabor ubundi kiveho muri Kongo havemo ikintu kivangura nimba ikibazo ari u Rwanda akaba impunzi zo mu Rwanda rirwo rwitwazo ni bacyurizo muri Kenya bacyurizo muri Uganda nibarangiza kuzicyura zitahe nizibonerwa amahoro uzarebe nimbi ziri mu Rwanda zitazicyura aho bwango ngo inama yarabaye hagu Rwanda rirwo rwonyine ruhagarariye isi ikindi kiri hari kimaze kugaragara muri kuri zino space hafi ya zose ziri hagati y'ibibazo biri hagati ya M23 n'abandi bantu batayishyigikiye erega nubwo muvuga muti ngo Rwanda rufasha nirwo rwanyire M23 cyane nabo bende banyire M23 ariko uyoboye M23 ni Makenga kandi Makenga afite uburenganzira erega umukongomana afite uburenganzira bwo gukora ibyo yumva nawe byamubera kugira ngo abashe kugira uburenganzira bwe yabibazwa na UN yabibazwa na Kisekedi yabibazwa n'undi ariwe wese ariko nawe afite uburenganzira bwo kuba yakwirwanaho hari impamvu rero iri gutuma bashobora kugenda hariya bakavuga bati twebwe turwanira ibi n'ibi n'ibi ikintu kiriho bari abantu baravuga bati twebwe twumvikanye na leta ya Kongo twamaranye ameza ya naya ari byo twumvikanye kandi mu byo twumvikanye byagenze gutya na gutya bwa mbere twaragiye haba brassage tumaze kugerayo gutya na gutya bigenda gutya na gutya hazamo ibibazo buri umwe bashaka kumwica ku giti cye kugeza igihe buri umwe yagiye ahunga ku giti cye ubwabo bicaye bakakuganirira bakubwira impamvu yatumye batakoze muri guverinoma kandi barahembwaga bafite amafaranga bivuga ngo ikintu kitwa ivangura umunsi bavumbuye muri Kongo ko ibanga ry'isi mu gushyira hamwe erega umunyarwanda agiye muri Kongo ni imari umukongomani kuba mu Rwanda ni imari n'inshinga iduka nkabona abakiriya benshi ngewe nkora ibintu bya saro iyo mbonye saro iri bize sinita ngo uyu ni umunyanigeria ni umukongomani ni umurundi ni umuhutu ni umututsi hoya nita ku muntu ufite amafaranga iyo diversity ahubwo yo kuvuga ngo amoko ni menshi muri Kongo ibiki n'ibiki abaturanyi ibiki ubundi ibyo bintu mu bazungu bo habaho za Benex bakagira n'indi miryango ibahuza n'iki za Africa nako za European Union ibiki bakagira za G7 ibiki ibintu nk'ibyo bigenda bibahuza cyane ku buryo nyine bunga ubumwe natwe twunga ubumwe dushyire hamwe tuvane ibintu ngo ni umunyakenya ni umunyarwanda kuko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi cyo ni ikibazo kiri muri kano karere yaba i Burundi yaba mu Rwanda yaba ari no muri Kongo ariko ikizakemura kino kintu ni ubwiyunge hagati yabo nge niko mbyumva naho ibintu byo kuzajya tuvuga dushyira hano uyu nguyu nyiringoma ndarwanya M23 ndarwanya runaka kandi natwe ubwacu hano kuri space tutari gushyira hamwe n'izisaba bavuze ngo badushize hariya ngo twicaye hariya ngo tuganire ntitwahuze murakoze yenga y'amasezerano yashyizeho hejuru yo basingeje ubundi nayo ya demetre muyasome muyarebe reka ngiriye a comment ntangaho gatoya ko ndashaka kugira ngo tumasoze space ko buri muntu wese agomba gukoresha iminota itatu kugira ngo tuze kugira atagira uwo uza kubangamirwa ko space imaze akanya amasaha arenga atatu menshi ariko ikintu ngendibuze kuvugaho
sindi umubare urimo kuvuga ibyo ntago twe tuyoberwa ko makenga w'umukongomani abantu bari babyumva ntago nyobe ko bisimwa ari umukongomani ariko niba ibyo barevandika n'ibyo barwanira atari bo babyisabira leta ngo leta bari bo bavugana ubwo bakavugana u Rwanda n'ibindi kandi nibyo ntarifana muri ibyo bibazo bo bagasa naho badahari kandi tuzi neza ko Kongo ifite ibibazo ibyo bibazo ntabwo bizigera bikemuka kuko ikiba kigaragaye aho ngaho ni uko intambara irwanwa atari y'abanyekongo ubwabo n'ibibazo barwana kugira ngo biveho si uko ari abakongo barimo baradushora mu bintu bijyanye n'icyo bita ubucakara bundi buva kuri bino bihugu by'amahanga twe tugiye kujya mu bucakara bw'u Rwanda bari kudushora mu bucakara bw'u Rwanda niyo mpamvu mubona bamwe bavuga bati kuko tugomba kwikura ku izina ry'ubututsi kuko ubututsi tuzahuzwa n'u Rwanda tuzahuzwa n'u Burundi ntitugirane ibibazo twebwe ubwacu baze ngo baje kudukemurira ibibazo ibi ni byo bintu twe turambiwe tunananiwe ibyo ngibyo kuko baze batwitwaje bagasenya igihugu bamara kugisenya twebwe bamwe muri twebwe akaba ari nabo baza kudefanda ibibazo byatejwe n'ibindi bihugu hari umuhungu hano wanyandikiye muri DM ajya mu masipesi hano akavuga ati genda umunyarwanda n'intambara niyo yaba sinakwifuza ko imitutu cyangwa intwaro ziremereye zerekeza mu Rwanda bazerekeza i Kinshasa avuka muri Congo n'uwo muntu akaza kambaza ngo mbese ndi mumati wese iyo avuga ibyo ngibyo aba ari mumati niba kinanyumva niba akiri muri space kuko yabyanditse kare umuntu yemera ko ari umunyarwanda ari na fiere yo kuba umunyarwanda jye mukongomani ndavuga kuko Kagame ahangayikishijwe ibibazo bya Kongo kuko abona ko imbehe igiye kwicurika atangiye kuvuga asakuza yaravugaga asa n'umuntu ucecetse asa naho ibibazo bitamureba niwe usigaye yasimbuye umwanya w'ubuvugizi bw'igihugu cy'u Rwanda niwe usigaye ari umuvugizi w'igihugu abantu bene bacu bakaza bagasa naho bafana bagasa naho batabona ibibazo ko biri kuba Kagame ari kubona ibibazo biri kuba arabizi neza arabisobanukiwe azi impinduka ziri kuba abandi tukaza tugafana niba bashaka gufasha Kongo barayifashije imfashanyo y'u Rwanda twarayihaze twabonye uko bafasha twabonye imifashirize yabo twarayihaze twarayirambiwe abakitsimbaraye ku Rwanda batubabarire ntabwo dukeneye gufasha ku Rwanda mu bibazo by'abakongomani niba n'amakenga y'iriya mini yako arwanya leta ya Kinshasa narwanya nayo ahita ubwo butegetsi ashatse izindi bakapu mu Rwanda Manizo kandi nshaka kongeraho gatoya ayo masezerano nshizeho ngaho yo nshizeho ngaho u Rwanda na Kongo basinye n'uyasoma yose uraza gusanga hari bemeranyije ko impunzi yose impunzi yari yose ibishaka urugomba ko gutaha byagombye gutaha gutaha nta kibazo ukuba ni muri ayo basinye ya basinye muri 2012 yongeye gushyirwaho iterwaho kashe na none muri 2020 ariko hari bari barasinye 2010
muri demiri disi Uganda harabo Uganda rwigeze arabo rwigeze rubwira ati twahora twabonanye na leta ya Kongo tuganira ku bibazo by'impunzi twemeranywa ko ukeneye gushaka ukeneye gutaha yata harwo harwo bigeze baza ngo bibwire impunzi zacu nabashatse gutaha muri 2017 ntibarashwe none se niba baza bagasinya ibintu nk'ibi ngibi bakabibika mu tubati ariko bakagira abantu bahora baze babwira impunzi zacu ngo leta ya Kongo ntidushaka leta ya Kongo ntitwifuza ntanubwo inashaka ko impunzi zacu zitaha ariko baragiye bakiyengeka bagasinya amasezerano nk'aya ngaya ubwo hagati yacu ari leta ya Kongo niyo leta y'u Rwanda ubwo bavuga ngo umwanzi wacu mwiza muri abantu bose baranga reka ngira ko mvuga aho ngaho eh reka nkubwire nyiri ngo njyewe nk'umuntu wahunze nzi icyo nahunze mugihe kitari cyarangira muri Kongo sinshobora kugenda rero reka nkubwire nyiri ngoma ubu wataha ugatahira hehe mwagiye muvugisha ukuri ubu wataha icyo wahunze cyararangiye cyangwa no gupfa gutaha no aya masezerano Rwanda rwarayakubwiye nakazi kanze njye icyo nahunze ninjye ukizi Yashuka wahunze iki none ubona ute kizakemuka gute kizakemuka kubera ya M23 yarwanye tudusobanura icyo wahunze aha urakoze cyane icyo nahunze nkikubwire nahunze umutekano muke waterwa na leta ya Kongo waterwa n'uwari wese nahunze umutekano muke ikindi igitero umutekano muke muri icyo gihugu ni ikihe ni leta yacu itabicungira umutekano leta nikoresha imbaraga zayo ziri militere igaturisha ahantu wakomotse uzasubirayo okoze kubera iki okay kubera iki njye subira ngo nanga Kongo njye ntago nanga Kongo my dear sindwana njye ntago ndi babandi njye ntago ndi babandi rero ntabwo ndi babandi njyewe bavuga ngo bazajya gufatanya na zira FDL bajye mu Rwanda batahe mu Rwanda ntabwo igihugu cyanjye ari u Rwanda igihugu cyanjye ni Kongo ngomba kuzayijyamo nta kindi Suka Suka na ngaye niba ikitubuza amahoro ari FDL iri muri Kongo urukubyumva niba ikibuza amahoro muri Kongo ari FDL jewe nawe mundi nidufatanye dushaka umutekano w'igihugu cyacu twebwe first tutabanje kujya kwifatanya n'igihugu cy'abandi ngo kize kudusenyera igihugu kugira ngo ikibazo cyabo gikemuke dufatanye na leta ya Kongo dushaka umuti w'icyo kibazo twese hamwe tudahaye amahirwe umwanzi wacu gaze kudusenyera igihugu naho mugiye mwebwe mukiri hariya mugenda mukifatanya n'u Rwanda mukaruhereza rukaza kudusenyera igihugu rwitwaje Suka na ngayi rwitwaje n'abandi mwebwe muri aho ngaho ntabwo leta ya Kongo izigira ibona umutekano kuko abatuma burete gatoya kuko ntabwo leta ya Kongo izigira itanga umutekano mugiye mutayifashije kubona uburyo itanga umutekano mugiye mukifatanya n'ikindi gihugu cyo hanze mukuza gusenya Kongo ntuzagaruka ngo nguze gusaba umutekano wawe ari wo utuma umutekano utaba muri icyo gihugu murimo gusa nkaho murimo mu bintu murimo mutabizi muraba ba mbere mu gusenya igihugu muraba ba mbere mu guteza umutekano muke mu gihugu nimurangiza muze gusaba umutekano murabasazi cyangwa ubivuze neza nta reka dufatanye na leta ya Kongo ahubwo se leta ya Kongo twafatanya gute nabo bita ngo dufitemo bakuru bacu sibyo dufitemo bakuru bacu mu gisirikare cya Kongo ntashaka no kuvugira ahangaha barahari dufite mwabavandimwe benshi nawe urabafite n'undi wese arabafite ahangaha w'umukongomani ariko se niba umuntu uri nka generali akabakorera igihugu ahora atekerereza igihugu umunsi ku munsi ariko umubyeyi we umubyara akabasaziye mu buhungiro hari icyo gihugu wagikorera gute nyumvira mbwira icyo gihugu ushaka ni ikihe gihugu wagishaka gute niba nakugira abajenerali benshi nuko ntashaka kuba kubwira mu izina kandi bose uranabaza